hanyuma uko umushumba mukuru amaze kubivuga ni Capitaine Tarcisse umwe mu bapastori bakorana kuri ino torero kandi Uwiteka yashimiye uko tuganira ku ijambo rye uyu munsi niyo mpamvu mbasaba ngo tubumbure bibiliya zacu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice byaho bitanu turasoma duhere ku murongo wa 11 12 na 13 hanyuma tuganire mu madakika akurikiraho Matayo ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice bitanu duhere ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 13 namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babamora muzanezerwa muzishima cyane kuko ingorano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira Imana yacu ishimwe kuba ukandagira ariko ishimirwe ijambo ryayo katusenge Imana Data turagushimye turaguhimbaje kuko ugira neza uri Imana yacu uri Imana ihoraho uri Imana ishobora byose wabanye natwe uyu munsi waturinze warinze intambwe zacu mu gitondo tuza mu nzu y'iti izina ryawe ryera kandi ushimirwe yuko wabanye natwe muri iyi minsi itambutse aho twaherukanaga ku cyumweru abo twaherukanaga mu minsi yatambutse ndetse n'abashyitsi twabonye baturutse mwami w'ukuri mu mahanga ari wavuye muri Cameroon ari wavuye muri Uganda mwami twese waraturinze icyubahiro n'ikibi cyawe ushimire yuko kano kanya tuzi imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo twumve icyo uvuga reka nkwinginge kugira ngo Data mwiza ugira neza aba ari wowe winjira ubwoko bwawe kuko niwe wabutumiye niwe waburaritse kandi ijambo wandikishije niryo tugiye kuganiraho reka uganire n'umutima wa buri wese uhereye ku wanjye njye uvuga kandi ugire neza mwami mwiza waje hano wese kugira ngo ntasubireyo uko yaje imbaraga zawe ziko turi urusengero amahoro yawe ataye mu mitima y'abumva iri jambo kandi ubwenge bwacu bwo kujya kure yahangaha turi kugira ngo twumve icyo ushima n'icyo ushaka kuri twebwe mu izina rya Kristo Yesu amen haleluya Imana ishimwe yuko yaturinze nabivuze tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ijambo dusomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice bitanu umurongo wa 11 kugeza ku 13 niho twasomye ariko ndagira ngo twibane cyane ku murongo wawo wa 13 amena aho Kristo abwira abigishwa be ndetse n'abandi bari kumwe akababwira ngo muri umunyu w'isi icyumweru kibanziriza igishize mushuma mukuru yatwigishije ku mbaraga z'umusaraba icyumweru gishize cyari icyumweru cy'urubyiruko aho ijambo rikuru ryavuga ngo Kristo icyitegererezo cyacu amena umusaraba na Kristo no kumunyu w'isi ni inzira imwe ni umurongo umwe kuko byose biganisha n'ubundi ku cyazanye Kristo Yesu Kristo arababwira ngo muri umunyu w'isi aya magambo Kristo ayavuga yavuze amaze kwerekana abahirwa bari ngo ni ikibwirizwa yatangiye ku musozi arambwira ati hahirwa abangaba n'aba turabisoma mu gice cya gatanu uhereye ku murongo wawo wa gatatu cyangwa kane hepfo ugakomeza abahirwa bariho bagasoza noneho yarangiza akababwira mirongo cumi n'imwe twasomye ngo namwe muzahirwa kuko bazabarenganya abantu ntiyarekera aho ngaho arangije arongera ababwira ati kandi n'ubwo ibyo bizaba ngo ariko muri umunyu w'isi amena
uramutse utekereje neza ushobora kwibaza ese ko abantu bazarengana bazira Kristo hanyuma zaumumyi w'isi bati Kristo ajya kubwira abigishwa be nabo bari kumwe bamwemera ko ari umunyu w'isi ntabwo ari ibintu byamugwiriye kuko Kristo ibyo yavugaga ibyo avugana n'uyu munsi ni ukuri gusa abari kumwe na Kristo iyo twigisha iyo tuganira barafite ingeri nyinshi n'impamvu nyinshi zitumye bamukurikira harabazanwaga no kugira ngo akomeze bakomeze bumva ijambo rye ryiza bumva amagambo ye meza arimo ubwenge bwinshi na filozofi yo hejuru harabazaga bamukurikiye kugira ngo abagaburire cyangwa bakiriza babo kubw'inyungu zisanzwe hari n'abazaga bakurikiye Yesu bakamukurikira nanone kugira ngo bumva amagambo abanyapolitike batandukanye kugira ngo bumva amagambo ye bumve ko ntaho arimo gusesereza ubwami bw'abaroma bwayoboraga Isiraheli icyo gihe cyangwa se yumve ko ntaho asesereza idini ya Kiyahudi kugira ngo abone uko batwara amagambo buri ahantu hose muri politiki yose za maneko zibaho no mu buzima busanzwe maneko zibaho abaroma nabo bari muri iriya tsinda cyangwa se bari muri bari abantu Kristo yigishaga ariko muri abo hari n'abari baramaze neza neza guhitamo baravuga bati uyu nta wundi twajyana nawe niho Petero yavugiye nako Petero yavugiye ngo twakureka tukajya hehe ngo kuko ari wowe ufite amagambo y'ubuzima amena abo rero nabo bari baramaze guhitamo inzira bakurikira ndetse abo ni nabo Yesu Kristo yabwiraga arababwira ngo muri umunyu w'isi kuko bamaze guhitamo bamaze kubona inzira ngo kuko basanze Kristo afite amagambo y'ubuzima Imana yashimye cyane aha ana kubaza ni wowe uri hano urakora iki wazamwe n'iki hano uyu munsi icyaba cyiza kurusha ibindi ni uko utabazamwe n'izindi mpamvu navuze muri ziriya zibanza ahubwo wazanywe na hano kugira ngo ushake amagambo y'ubuzima Imana yacu yaba icyubahiro ubuzima butari ubwanjye ubuzima butari ubundi ahubwo ubuzima bwawe bwite Imana yacu dufashe kubera ko Kristo ababwira kuriya yagiraga muri bo bagira icyizere cy'uko bariho kuko Kristo we yarebaga kure yarebaga iminsi isigaye kugira ngo apfe kare iminsi isigaye kugira ngo asubire mu ijuru noneho ba bandi bose abazanywe n'ibiryo bazasubira kuko bazabaye buze abazanywe no kuneka bazasubira kuko ntawe bazaba kineka abazanywe no kugira ngo babate igihe bazasubira kuko nta wundi muntu uzaba batera igihe cyangwa bazabashaka kugira ngo bakurikire igihe cyabo kirangiye cy'umunsi ahubwo hazasigara ba bandi bamaze kwiramburiza muri Kristo abigishwa be n'intumwa ze bavuga bati nta wundi ufite amagambo y'ubuzima uretse wowe tuzagukurikira hadi mwisho Imana yacu ishimwe cyane abo nibo Kristo yabwiye aya magambo akurikiraho muri uyu murongo wa 13 w'icyo gice arabwira ngo muri umunyu w'isi yababwiye aya magambo kubera ko we yari azi ibigiye gukurikiraho nyuma yuko agenda yari azi yuko namara kugenda umwuka we azaza kandi uwo nguwo ari wo uzabaha imbaraga zo kugira ngo bakomeze bavuge ubutumwa bwiza ku murongo wa 14 wa 13 abagereranya n'umunyu ku wa 14 akabagereranya n'umucyo ayo magambo yose Kristo yababwiraga ntabwo ari amagambo y'urucantege ahubwo ni amagambo wongeramo imbaraga haleluya ni amagambo yongera gutuma bumva bafite agaciro kuko aya magambo nyuma yabo abakomeje kuyibuka yabahaye imbaraga niyo mpamvu burya mu buzima bwacu
ntimugakunde guca abandi intege ahubwo igihe cyose mujya mubaramo ibyiringiro mwabwira amagambo bakomeza wenda Kigali ntibihaba cyangwa ngo nibuka kera banyaga ngo kusha wowe kandi ngo wowe ngo utabimbwa ngo udarahonda ugasanga umwana umubyeyi arayibwira umwana we uzabimbwa cyangwa uzabimenya burya niba ushaka ko umuntu ajya imbere mubwira amagambo amukomeza atari amagambo amusubiza inyuma arabwira ngo muri umuntu w'isi ngo kandi nta kindi umunyu ngo umunyu iyo umaze gukawuka ngo nta kindi ukimaze uretse kujugunywa hanze ngo ukagira gute murumva izo mbaraga zirimo Yesu yari umuhanga ni ukuvuga ngo niba muri umunyu w'isi mwirinde gukawuka mukore ibishoboka byose kugira ngo kuvamo uburyohe kuki Kristo yabagereranyije n'umunyu ubundi mu busanzwe umunyu ntabwo ari uwe none ntabwo ari uwo mu 1987 abazungu baduka mu Rwanda nta nubwo ari mu 1670 abazungu b'i Burayi bakwira isi yose bagenda bakora bamenya indi migabane nta nubwo ari uwo mu 1800 ubwo abanyaburayi bavuguraga umugabane wa Amerika y'Epfo ahubwo na mbere ya Kristo umunyu wari uriho kandi umunyu wari ufite agaciro Yesu ni umuhanga cyane namumereye amashyi mbere y'uko Kristo abaho umunyu wari uriho kandi wari ufite akamaro gakomeye nta kufitiye umunsi uretse ko uyu munsi none babaganga birirwa bawutubusa umutwe wo kurya umunyu niba byumva kimwe hari uwo kubwira ngo utari umunyu turaza kubwira abawe utari umunyu ntabwo wabaho ahubwo ikibi ni ukurya umunyu w'umurengera kandi niwo ijambo ry'imana tukubwira ngo ibirenze byose ni bibi mu Faransa baravuga ngo tout excès est mauvais Kristo yarabagiranye n'umunyu kuko umunyu na mbere hose wari umuntu cyari ikintu gifite agaciro mu buryo butandukanye mbere y'uko Kristo abaho Abagereki n'Abaromani umunyu wari ikintu gikomeye ubwa mu gihe cyabo yewe n'igihe cy'Abayisiraeli umunyu wari ukomeye kuko Uwiteka yabwiraga Abayisraheli akabwira ngo turagirana isezerano ry'umunyu ni ukuvuga ngo umunyu wari ikintu gikomeye na mbere hose ntabwo ari ku bwa Yesu gusa si n'uyu munsi turiho umunyu Kristo awugereranya n'abigishwa bagiye gusigara mu isi ni uko yari azi neza akamaro k'umunyu ni uko yari azi neza icy'umunyu maze kandi nabo ubwabo ibyo bintu bari babizi haleluya namwe murabizi muzi akamaro k'umunyu iyo usomye muri Yobu 6:6-6 usanga akamaro k'umunyu ibiryo bitagira umunyu ku bijya n'intambara nuko muganga yigeze kumenyanikira birananira kugira ngo ajye muri niba ushaka kubera iki rwose niba utagenda buzabira iki iyo baguhaye ibyo bitarimo umunyu ugerageza gushakaho umunyu uri kugira ngo umenshi bishaka kuvuga ngo umunyu ni ingirakamaro mu buzima bw'umuntu butari ako kanya gusa ahubwo n'igihe cyose niyo mpamvu Kristo yavuze ngo muri umunyu w'isi uko umunyu ukenera mu biryo uko umunyu ukenera kugira ngo wumve ibyo urya bifite uburyohe ni nako dukenera ijambo ry'Imana ni nako dukenera kumva imitima yacu yaruhuka ariko se mu buzima busanzwe
umunyu mara iki? Icya mbere burya umunyu mbere yuko mu Rwanda hagera turatanga urugero ku nyama. Abanyarwanda banda barahigaga bahiga bakamara kubona umuhigo bakaza mu rugo bakagabana nta gutako ry'imbogo mwari ry'umunsi we ngo murirangize cyangwa se yewe n'itako ry'ihene ntabwo mwarimara keretse mushaka kwicwa n'inyama. Noneho barangiza bagakuraho izo baryo munsi izindi bakazosa bakazotsa bakagabanyamo y'amazi barangiza bakora ibyo bita kuranzika kuko ngo bashyiraga hejuru yo y'urusenge. Urakoze cyane. Urusenge rwabaga rwubatse munsi y'umuriro hejuru hejuru y'iziko, sibyo? Noneho abazungu batarazana uwo munyu, abanyarwanda bo bari bazi ko umwotsi nawo utuma inyama zitabura. Aho abazungu baziye inyama zose ubasha kuzirya, izo utariye ukazisiga umunyu. Uyu munsi ho hari amafirigo, ushyira mu mafirigo safa bikabaho ngaho, ariko mbere ko firigo zibaho cyangwa aho zitari ubasha gushyiramo umunyu ukazisiga umunyu, wamara kuzisiga umunyu ukazishyiraho ugomba kuzishyira ntacyo zipfa. Umunyu abakoloni bakigera mu Rwanda yewe na mbere yawo igihe cy'Abagereki n'Abaromani n'abandi babakurikiye bayobora isi, umunyu wabaga bimwe mu byo abantu bakoresha kugira ngo bahahirane. Ni ukubaha akamaro k'umunyu no mu guhahirana, ukazana igitebo cyuzuye ibijumba nkaguha wenda garama 16 cyangwa 20 z'umunyu ugatwara bya bijumba ugatwara umunyu kuko nawe udawukeneye. Ndetse no mu buryo busanzwe uburyo bw'imyizerere y'abantu umunyu wagiraga akamaro kuko nka kera iyo umwana yavuka bamusigaga umunyu kugira ngo bamukize icyaha cy'inkomoko. Uruhinja rukivuka bakarusiga umunyu murabizi kugira nomora no ku mukondo byagenderaga bakamusiga umunyu basi ubwo shitani n'ibyayo byose bikandagiye niko babyizera. Iyo umwana yabaga ananiwe no kuvuga kwa kuntu umwana atinda kuvuga muri ya myizerere yabo bagasiga umunyu ku munwa bwaracyaga umwana akavuga. Iyo ni myizerere yabo y'icyo gihe. Noneho igihe cy'Abaromani ikintu cyitwa umunyu cyakoze cyagiye mu mwanya w'amafaranga cyangwa se amafaranga asimbuye umunyu. Abarumani abasirikare b'Abarumani barakoraga akazi k'ubusirikare k'igisirikare urabizi ngo noneho buri kwezi bagiraga ibiro by'umunyu batahana. Aho niho abafaransa baje kureba noneho wa mushahara w'ukwezi wawita guki abazi igifaransa bawise guki bawise sale byavaga kuri uwo munyu. Abaromani umusirikare wese buri kwezi kwaragiraga bagatonda umurongo wo kujya kuri ya banke bagatonda umurongo kubita ikiro cy'umunyu kubita ku mutwe ugenda washyira umugore washyira umugore cyangwa se n'abari muri kumwe basi mwibuke yuko nababwiye ngo wa munyu warakoreshwaga mu bucuruzi nuko ngo niba muhembye umunyu yawujyanaga mu rugo umudamu akawufata agafataho amagarama akagenda akajya kugura ibishyimbo kwa nyirakanaka. Aleluya. Kristo abwira abigishwa ngo muri umunyu w'isi ntabwo ari ibintu yapfuye guhinga ntabwo ari ibintu byamutunguye ahubwo muri filozofiye yagerageje kwerekana agaciro k'abamukurikira agaciro k'abamwizera agaciro k'abamufiteho umwami n'umukiza Imana yacije imwe cyane. Nababwiye ngo n'igihe cy'Abayisraheli
n'Imana yabo Uwiteka Yehova. Hari amasezerano bagiranaga, amasezerano ashingiye ku muntu, amasezerano bakayakora bakabwira ngo ni isezerano ry'umuntu, rivamo ni isezerano rifite agaciro, ni isezerano rikomeye. Ikindi umunyu mu buzima busanzwe, burya murabizi umunyu ahantu uri na n'uyu munsi, umuntu ubasha kurya umunyu uretse ubungubu usigaye ku busa, ariko umuntu ubasha kurya umunyu yabaga ari umuntu ufite wishoboye. Ndabyibuka kera hari imiryango yabaga ahita arya umunyu kubera igikuba ko nta mafaranga ifite, kubera igikuba ko abantu babo badakora. Umunyu nawo burya wagaragazaga ikintu cya sivilizasiyo cyo gutera imbere mu mitekerereze, mu mikorere, mu mibereho. Ni nayo mpamvu abazungu bageze mu Rwanda, mu bintu byatumye babasha gufata abantu ngo bagomere umwami, n'umunyu wari urimo. Twabona umunyu basi, ibyo padiri atubwiye cyangwa misiyoneri runaka atubwiye tukumva ari ukuri, ibyo kwa Musinga tukaba tubishyize iruhande. Hari agace kamwe katari koroshye muri kino gihugu, mu majyepfo. Noneho ngo Musinga arambwira ati ngaho nimujye gushinga kiliziya yanyu hakurya hariya, kuko yari azi ko ari abantu batumva nayo bari baramunaniye. Yahoraga ari intambara nabo umutware wabo Gashogora ari jugujugu. Noneho ngo b'abazungu bageze bashingayo paruwasi, bamaze gushingayo paruwasi abanyarwanda bakajya babariya bakitambuke. Ikintu cyabashoboje ni umunyu n'ikibiriti. Ukabona umuntu aciye hano mwigeze murabona, hariho abandi bagaseka kubanza bararabuye. Washobora kuva hano ukajya kuri wa Faisal kujya kuzana umuriro, ukawuzana mu birere no mu byatsi bibisi kugira ngo umuyaga utaza kukwakiriza mu nzu. Noneho abazungu babona abanyarwanda batambutse n'ibirere birimo kugenda bicumba, bakabaza ibyo ari byo. Yarangiza akavana ikibiriti muvuga akamuhereza, akamubwira ati ntuzasubire kujya gushaka kurabura, tuza ugira gutya ngo nurangiza ushyire ku byatsi. Bwajya mu gitondo akajyayo, yagerayo akababwira ati cya kibiriti cyakunze, bati cyakunze, mugiye guteka, bati nibyo, dore n'agapfunyika k'umunyu. Abateye mu giturage murabizi ukuntu twabigenza, ufata agashashi ukazingiramo umunyu w'amagarama nka 50 akamuhereza, yashyira mu biryo bya biryo, ubundi yashyiragamo. Ariko nabyo ntabwo byabaga ahantu henshi. Urufunzo muraruzi, urufunzo ni bya byatsi byiza bimera mu bishanga kenshi na kenshi hashingi y'inzuzi ndetse n'ibiyaga. Burya urufunzo rero narwo hasi haruguru urugitoha rutoya ruba rufite uburyohe bumera bumeze nk'ubw'iki, bumeze nk'ubw'umunyu. Abanyarwanda uko babigenzaga nuko bafataga za mfunzo ntoya bakazitwika zikabyara ivu, byamara kubyara ivu, ivu bakajya ribinjira mu biryo bikaryoha kandi sinabiriye ariko ngo byararyohaga. Ibaze rero umuntu waryaga ivu yarivanze n'ibishyimbo cyangwa se yarivanze n'imboga, noneho umuzaniye umunyu ngo ngaho nashyiremo, ntari bujya gushaka umufunzo wo kugira ngo atwike, ahubwo arahita ashyiramo wa muntu igisirimu. Abandi bakavuga ati kuki uzasubiye mu gishanga, ati njyewe nabonye umunyu, wowe warasirimutse. Umunyu rero nawo ni ishusho yo kuba ubaye sivilize. Haleluya. Iyo wamaze kwakira Kristo nk'umwami wawe n'ubukiza uba sivilize. Imana yagishimwe cyane. Uba sivilize mu kimwe. Iyo utari sivilize buriya haba hari ikibazo. Ariko rero umunyu nanone tuwufiteho amateka atari meza. Mwibuke Mukaroti. Mukaroti ngo Uwiteka arabwira ati marayika arabwira ati ngaho nimuhunge nimuveyo, muve i Sodoma ni Gomora. Abandi bariruka nawe arirukanka ngo ageze mu nzira, kuko Imana yavuye ngo nimuhunge muhungire kuri uriya musozi, ngo kandi nimurebe ngo arebye inyuma ahita yiruka inkingi y'umuntu. Wumva sinzi niba wari uryoshye. Ariko
aba ahinduka inkingi y'umwe. Imana yacu tugire neza. Hanyuma umunyu mu buzima bwa Kristo, tugarutse kuri bya bindi Kristo yavuze, yabwiraga abakristo, yabwiraga abamaze kumwizera, yabwiraga intumwa ze, yabwiraga abigishwa be ngo muri umunyu w'isi. Haleluya. Amen. Tekereza ubaye wa munyu muri bwa buzima busanzwe navuze. Uretse ubuvuze nyo. Two kuba nka mukaroti. Ariko utekereze niba wowe ubwawe ushobora kuba uri sivilize kuko ufite Kristo. Urebe wowe ubwawe niba ushobora kuba waba ndabigarukaho mu kanya. Wakwifata nk'aho ubaye inyama umunyu ukabaho kugira akamaro. Isezerano ry'umunyu ubundi ryari isezerano ridahinduka. Turaza kureba impamvu. Isezerano ritavogerwa. Isomye mu Balewi ibice 13 cyangwa se mu kubara 18 19 cyangwa se bandurukanye no mu bami wa kabiri aho Elisa ngo bamubwiye ngo amazi arashanira. Ntabwo tubasha kuyama. Wabigenza ati ngo rabwe ngo muzane mu ashyiramo umwe yashyize mu munyu yamaze agira gute. Amen. Amen. Kristo abwira abigishwa be aha musinzi namwumva neza cyangwa mujya mwatekereza neza yarabwiye ngo muri umunyu w'isi. Amen. Ahandi habwira ngo muzagira gutya muzagira gutya. Ntabwo yabwiye ngo muzaba umunyu w'isi. Yeki. Ntabwo yabwiye ngo hari ngo mwaba umunyu w'isi. Ahubwo yarabwiye ngo muri umunyu w'isi. Wajya muri garamere ubizi ubuvanganzo mu Gifaransa cyangwa mu Kinyarwanda babisobanura ibyo ari byo. Ntabwo yaciye iruhande yabwiye ngo muri umunyu w'isi. Impamvu kuki yabwiye ngo muri umunyu w'isi? Yabwiye ko ari umunyu w'isi kuko we yarabarebaga akabona yuko bamaze guhitamo kukuri batagikeneye izindi impamvu zishobora gutuma basubira inyuma. Arabwira ati rero muri umunyu w'isi ngo kandi umunyu iyo ukabutse ngo ntacyo ugize gute ubukimaze. Aho harimo akantu. Umunyu iyo ukabutse ntacyo ubukimaze. Ni ukuvuga ngo mwamaze guhitamo njyewe none uko mwanyuzemo muramenye ntimuzasubira inyuma kuko gusubira inyuma kwanyu ntabwo bizabaho neza. Imana yashaka icyubahiro. Imana ikora neza. Umunyu uraryoha. Iyo ushyize mu biryo biraryoha. Iyo ushyize mu isupu wa mu kibindi cyayo cyose ukakimara. Wawushyira muri avoka ukaba wakirya ikintu cyose ukakirangiza. Kristo arambwira ngo muri umunyu w'isi ni ukuvuga ngo mugomba kuryohera isi. Amen. Amen. Mugomba kuryohera isi. Ntabwo mugomba gusharirira isi ahubwo mugomba kuyiryohera. Murabizi neza iyo umunyu utari ku meza nta biryo ibiryo bitari mu munyu urahaguruka gushaka aho umunyu uri ugasanga umuntu arishimira kuza kukwegera no kukuganiriza. Ugasanga umuntu yishimiye kuza kuganira nawe no kumva ibitekerezo byawe. Haleluya. Ariko nakubaza ngo ese wowe uryoha bingana iki imbere y'abatagira umunyu? Uryoha ute imbere y'abakeneye ibiryo biri mu munyu? Ijambo ry'Imana ni byo biryo tugomba kurya kandi iyo tubiriye biragaruka bikaba muri twebwe bikatugiramo turi. Ariko utekereze niba hari umuntu ushobora kuza azi iwawe kugira ngo kuvane mu munyu. Imana itugire neza.
icyakabiri nigeze kubabwira ngo umunyu urinda ibintu kubora. Twafashe urugero rw'inyama, urinda ibintu kubora. Abakorinto ba kabiri ibice bibiri mirongo cumi na gatanu kugeza ku mirongo cumi na karindwi ushobora gusanga amagambo asa nayo. Ese twebwe iyo tumaze kumva ijambo ry'Imana, iyo tumaze kurifata rimaze kuba muri twe, ritumarira iki? Ni ukuvuga ngo iyo tumaze kwakira ijambo ry'Imana no kwemera Yesu nk'Umwami n'Umukiza wacu, twakagombye ikintu cyaboze. Murakizi mwese, mujya mucyumva hoteli y'ikintu cyaboze imeze ite? Kiranuka. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kwakira Yesu uhinduka umunyu ku buryo nta cyaha kibasha kuregama muri wowe, ahubwo igihe cyose uhorana impumuro nziza uhumurira abandi. Buri karakteristike y'umuntu, buri cyiciro tuza kugeraho, ujye wibaza ngo ese noneho ngiye kuri iyo cyiciro, kuri iyo ngingo meze nte? Uhumura ute? Ese ubasha kurwanya icyaha kiri muri wowe? Icya gatatu, umunyu hari ijambo tuba dukunda gukoresha. Jemima afite aniveriseri akabishyira kuri bya byuma mujya mukoresha za WhatsApp, za Instagram, barababa, noneho abantu bose bakayibona. Barangiza ngo Jemima ngo dutangire turye umunyu se? Iyo ni umunyu bigenda iyo uriye umunyu ugira icyaha, ugira inyota. Umunyu utera inyota. Amen. Aha hari ikibazo rero. Ese ni kangahe abantu bashobora kukugirira inyota bakavuga bati kubwo kuba kapitari ameze atyo nanjye icyampa nkaba we? Ntabwo kuri Stapa ngo muri umunyu w'isi yari blag cyangwa se agira ngo aryoshye ikiganiro amasaha agenda. Ni filozofi, hari icyo ashaka gusobanura. Ni iki umariye abandi? Ese inyota yawe, inyota abandi bagira inyota yo kuza kureba uko umeze, bumva bavuga bati reka mere nk'uko kapitari ameze, bumva bavuga ngo reka mere nk'uko steri ameze, imakira ameze, korotiride ameze, mukamana ameze, kuko ameze ati kuko ameze neza. Amen. Kuko ari umukiranutsi, kuko ajya inama, kuko iyo umugeze imbere ubabaye aramuhoza akugira inama, kuko iyo umugeze imbere ufite ikibazo agufasha kukibonera ibisubizo mugasenga. Ariko yaba afite n'umuceri mu nzu akubwira ati wowe kugenderaho akaguhekera agasigana iki? Umunyu utera inyota. Ariko sinzi niba hari inyota burya iyo ahantu hari inyota ushaka amazi ukanywa. Ariko sinzi niba abakristo b'uyu munsi b'itorero rya Kageru turi kumwe hari umuntu uragira inyota yo kuvuga ati byayobeye reka ngende kwa kanaka, mbona atuje, mbona anezerewe, mbona ibintu byose biraza bigatambuka, agasenga bigakunda, ibisubizo bikaboneka, reka njye kwa kanaka. Utera inyota abangana iki muri umunyu w'isi? Utera inyota abangana iki? Ntusubize wisubize. Umunyu ahuri igihe cyose aho umumenye bigaragara ko ari umunyu wamenye. Uzafate umunyu ufate cya kimanyo cy'ubukonje bwo muri firigo by example,
ugishyire hariya nta nzu mereho ubuntu urebe mu kanya ukuntu bizakugenda bigenda bite mu Burusiya cyangwa se muri za Finland hejuru yakunda gukota hari ibintuza byari biri mu mazi none kugira ngo wabisongeshe ibintu by'ibisozi ugasanga ni ke igisozi kinini cy'amazi yahindutse urubu baze amatoni n'amatoni bamira hejuru kigenda gishonga kiramanuka kirashira gihinduka amazi muzareba umwungira mutumenye mugungugu ni ukwenda uyu munsi abantu bamasima mukaba ku makaro ariko umunyu uwumennye mu mukungugu wo mu rugo nyuma y'iminsi itatu bagaruka usanga hahantu haramimbye kurinda mu rugo icyari cyo hahinduka amazi kandi ari mu mukungugu buriya nta mazi aba arimo n'amakenya ariko hahinduka iki hahinduka amazi amena iyo kristo ava mu munyu w'isi kuri iyo ngingo ni uko aba ashaka yuko aho turi igihe cyose abantu bahora bisanzuye amena ntihagire ubukonje wa hagati yanjye na muntu ariko iyo umunsi usanga abakristo ugasanga abakristo hagati yabo ngo uriya simwiyumvamo uriya ntabwo amaraso yawe atakorana kuko ibibazo abakristo bakaguha amaraso adakorana ukaba uri umukristo na kapitali w'umukristo ngo amaraso yacu ntakorane aho umunyu uri ku mukristo mugenzi we ntarwo ngo amugirire kuko igihe cyose amugera akisanzura haleluya namusanga atitira nta nubwo amusanga afite ubwoba ngo wareka mfe kugenda ngo ahararanye iki oya mana yacu idufashe umunyu murabuze umunyu uretse ubu ngubu muri iyi minsi ikoranabuhanga rihari hakaba umunyu gusenya ariko uhinduka ifu kubera ko wari iki wari igihumbi hari umunyu bita gikukuru murayizi ubu ni no munyu muzima w'umwimerere kamwe rero kubera ikoranabuhanga kubera inganda zadutse bajya no mu nyanja inyanja z'umunyu bagafata ya mazi bakayacanira bari kuyacanira amazi ubwayo akavamo igisigaye kigasigara ari umunyu iyo gisigaye ari umunyu abize shimi murabizi kuruta iyo gisigaye ari umunyu gisigara ari ikibumbe gikomeye bakagifata bakakishwanyuza bashobora kugishwanyuza bakakigira ifu cyangwa bakakigira utubumbe dutoya amena nk'uko umunyu ubasha kuba uri muri utwo tuntu buriya uba ugizwe na elema nyinshi zitandukanye kristo ati muri umunyu w'isi kugira ngo mukunde igihe cyose mubare muri hamwe kandi mubare muri bamwe amena ariko uyu munsi ushobora gusanga itorero nk'iri ugasanga amacakubiri yararije harimo utugurupe nshingiye buriya agenda avuga ngo kana gasimu yumvamo ngo amaraso yacu ntakorana ibyo rero abiyumvanamo aho amaraso yabo akorana bakajya iruhande rumwe abandi akorana bakajya iruhande abandi akorana bakajya iruhande ikibazo kiriho ashobora kubonekamo umuntu utagira n'umwe bakorana mu maraso kandi mwese mu by'ukuri buri mu itorero rimwe uwo muntu muzamusigaye niba ari uko biri twese tugomba kuba tubumbiye hamwe nk'itorero niyo mpamvu yavuze ngo muri umunyu w'isi nk'uko umunyu uba uri hamwe niko n'itorero n'abizera kristo bagomba kuba bari hamwe igihe cyose bakumvikana bagafashanya bakagendana umugozi umwe bakajya imbere bagakira bagakizanya imana ikabagirira neza ikindi umunyu ahantu uri igihe cyose
ntabwo ujya kubangikana n'ibintu by'amarange ibintu by'amaverini uramutse ufite intebe nk'iyo ukayisiga verini warangira ukamena nk'umuntu ejo mu gitondo wabona byahe uramutse ufashe akameza nk'akari ukagasiga irange warangira ukamena nk'umuntu ukigenda waba uriya mu gitondo ukajya byaba byaba mena ni ukuvuga ko umukristo ngo ni umunyu w'isi ntabwo umukristo agomba kwishushanya umukristo niba ari umukristo ni ahame aba umukristo ariko uyu munsi abakristo bajya bitera amarangi bakitera hejuru kapitani kwa mubona ahagaze hano ari umuntu yagera mu kazi akaba igisimba akaba hano ari umuntu yarangiza abamuzi hanze bakabuze umuntu ntabwo ukorana n'ibintu bye bitari umuntu cyangwa se bitari ibigomba gushyirwamo umuntu akavuga gutyo kugira ngo we nabyo ariko ibintu byo kwimasika ibintu byo kongeraho ibindi urukuta rwose rushobora kuba ruriho ibintu biba ari byo umaze gusigaho irangi ry'umweru biba birangiye ibyari nyuma byose bihe ariko abakristo nshobora kukubona hano mu rusengero uririmba ubyina usenga ariko muri karitsiye bakugize gute bakosukura niba turi umunyu w'isi ntitwemere tube umunyu aho turi hose tugende nk'umunyu kuko umunyu ntabwo ushobora kwihisha ahantu hose ubuze imana yacu ifashe kuko iyo ugeze aho ugomba gukorora urakorora ibintu byose bikavamo irange ntibikorane verini ntibikorane niba ari uko biri aho turi hose tube umunyu imbere y'abapagani tube umunyu imbere y'abadakiranuka tube umunyu kugira ngo tubona wese yo gusa nawe kandi tugire neza ndimo ndasohoza umunyu muzawufate cyangwa se mwarawufashe uwushyire ku cyuma nka kiriya ntimurabikora ariko uramutse ufashe umunyu ukegereza ririya dirishya ukawushyiraho kugenda pasiteri rero yagiye kubona gahunda ukabona umunsi w'idirishya n'imisatsi hanze umunyu n'icyuma ntabwo urwanya kuko umunyu aho uri utuma icyuma kiribwa cyamara kuribwa kigashwanya igese ku yandi magambo umunyu utera igese ku cyuma amena utekereze neza wowe imbere y'icyaha ujya wibuka kugitera igese ubasha gutera igese icyaha ubasha gutera igese usanga ubujura aho ubujura bwari buri kuko ingese ukavaho ukagenda munsi umukirisitu n'umupagani ntabwo ubasha kubatandukanya hari utuntu njya mbona twirirwa tuzenguruka umushumba umwe ababwiye ariko uyu munsi umukirisitu n'umupagani cyangwa umuntu wakijijwe ntabwo ushobora kubatandukanya n'umunsi n'umwe abenshi dushingiye ku myambarire si imitima reka ngaruke no kubivugira urasanga uyu munsi umukristo n'umupagani umuntu utajya no mu rusengero baravuga ibigambo bimwe ni ukuvuga ngo ntabwo ukiri umunyu kuko ntabwo ubasha nta ngese ushobora gutera muri cya cyumba kugira ngo gishwanye hari amagambo pawulo yavuze n'ayo makuru cyangwa mu baroma ngo yisanishe n'abanyabyaha kugira ngo akunde abagaruka ariko uyu munsi n'abavugabutumwa batandukanye babiheraho ariko ntabwo bajya bagaruka icyo kibazo ahubwo ni uko ibyabo bamaze kugira ibyabo abenshi ariko ni uyu munsi abirabura muri amerika za ritime za rnb nyinshi cyangwa se na za hip hop na rap n'ibindi bipfuye amaso ajya no byinshi
babikora cyangwa se n'umunsi banabikora muri gahunda zabo z'imikoranire n'imivuganire na shitani n'imbaraga z'umwijima. Twarangiza hano mu rusengero tukabizana ngo niho turavugana n'umwuka wera, aho kugira ngo icyuma gishwanyuzwe n'umunyu, aho umunyu usigashwanyuzwa n'iki? Mwene tugire neza, mwongere mwibuke aho mwavuye, mwibuke aho mugeze, kandi muri bahugute, kuko uyu munsi isi Satani icyo ashaka ni ukugira ngo ivanjiri agende ameramo utuzi duke duke, ntabwo ameramo menshi, agende ameramo utuzi duke duke. Hari aho usanga umuntu akasoma ijambo akarigoreka akaritambutsa abana igihumbi bakaritwara kwa kundi, ariko utekereze ese ko Kristo yakwise umunyu mu isi, ese umaze kuvana umwanda kuri banga? Mani tugire neza, icyo nsorejeho umunyu wari wame n'umunyu mu muriro abatetsi bajya bate, iyo umunyu ucitse ukava mu mbabura bigenda bite? Mwese muteka kuri gaza, ntitwatetse rero ku mbabura no ku nkwi. Iyo umunyu umenye mu muriro uraturagura uko bine, niba ushaka kugira ngo urugo ubikore umena umunyu mu muriro urebe ukuntu ugira uti haleluya. Iyo umenye mu mbabura umunyu ugaturamurika uhita uvuga wa munyu wanjye ntabwo uri mu mwanya wa, ariko ushobora kubikora amatara yabo elektirisite yabo yagize amashanyarazi yabo, none ugashakisha ukumva ukuntu ni inkoni itogota ukaminamo, waminamo ukaminira ku ruhande hakajya ibijya mu mubiri. Kuko ngo wa munyu umenyemo, ikikubwira ko umenyemo ni uko umunyu ugira gute uraturika. Ariko uwakubaza ngo uyu munsi iyo uri mu igurupe y'abantu ikigaragaza ko hari n'igiki? Amena. Iyo uri mu kazi ikigaragaza ko uri mu kazi n'igiki? Wowe muntu w'isi. Iyo uri muri pate runaka, amapate ubu ngubu niyo yateye ibintu byose, ni pate. Ariko iyo uri muri pate, ujya muri pate wa mukobwa wawe wambaye akajipo kageze hano, ugiye muri pate, uzaturika se? Icyuma cyamaze kukurya neza cyaguhondaguye, uzareba umunyu ufata icyuma ukawuhondagura icyariwe gihinduka iki? Ifu. Abakirisitu uyu munsi icyuma kibarusha imbaraga kirabahondagura mugahindukiza. Umuhungu akajya kugura ipantaro mu mujyi, aho kugura ipantaro nzima akagura ya pantaro yambara igafata aha ngaha, ariko ubu niwe yambaye ipantaro. Kino kiganza cyanjye ni kimwe, yose iramanuka ifata hano yarangira ikagenda ikitsindagira hano hasi. Referansi y'Imana iratubwira ngo abakora iyo miteri ntabwo bakizwa, ariko natwe abakijijwe dufite amaso kandi dufite n'amafaranga. Ese ni ngombwa igihe cyose ko tujya mu isoko kugura ibyo bintu bipfuye amaso? Hari n'ibyiza ndetse n'ibiriya, ese ntabwo wayambara ukagira? Ariko uyu munsi abakirisitu ntabwo ubasha guturika, kore ntabwo ubasha guturika, ahubwo igihe cyose ibyo usanze ku mugozi ugura ibyo mwiza. Ababyeyi ni uko nimuturika ibyo usanze ngo ni byo bigendura. Abapasitori uyu munsi ntabwo muturika, kuko nk'uko abandi batwara ngo natwe dukare nk'uko abandi batwara. Ntabwo uturika kuri mu bakirisitu igihe bahuye n'umurimo ngo ugaragaze aho uri, ariko uyu munsi byose turabitwa tukajyana nabyo. Pasiteri Kapitani n'abandi mu bandi mu bakozi bagenzi banjye bose hamwe n'aho dutaniye
Ejo bundi nagiye twagiye ibugisera na madamu umusinzi umusinzi warangiye se kwirangira ko njye nabigize ikibazo tugera hano mu modoka abantu baratujyana none umusinzi yari ahagaze ku muhanda ngo pasite ngo waramutse ni ibugisera niho mvuka imajye mwarambye ngo ariko mvuga ngo mwarambye ngo ndahindukira ndebye ngo ni umusinzi ahagaze ku ruhande rw'umuhanda ariko namenye ko ari umusinzi mugezeho ubundi nabona ngo ubwanjye ahaguruka wenda ushobora kuba ari umukizi tuwacu wahaga ku gahembe basi nsubira inyuma rero njya kumusuhuza ngiye kumusuhuza mu intoki ahita ambwira ngo wanguriye gusa niba kandi yambwiye ngo ndukurike noneho cyaratumbaga ngo ikigabo kirekire nzamura amaso kirekire muri ebyiri nsanga yarapfuye nabwiye ni ugurire iki barongera gisubira mu ntabwo nagifashe ntabwo noneho ndamwinjiza ndashaka kumubwira arambuze none ko umumeze washaka iki ngeze kuregera bwa amaze kundekura yakatari ubukurumbuwa niba n'ahantu niba ari shitani mvuye kuri pasito byakozwe n'intumwa niba ari iki ariko icyo nshaka kuvuga ni iki niba uri pasitoro turika niba uri umukirisitu aho ukora hose aho ugenda hose muri bisi turika sha turika bisuke haleluya reka dusoze twumvise ibintu byinshi twumvise akamaro k'umunyu umunyu mu buzima busanzwe ni umunyu noneho ufashe mvuga kuri sitade kuza ugafata umunyu ukawugereranya n'ubuzima bw'umukirisitu amena ibyo byose twumvise akamaro k'umunyu mu buryo busanzwe reka tugahinire mu bintu bitatu utekereze ku byujuje cyangwa se ko hari ikibu ikintu cya mbere ni uko umunyu utuma ibiryo biryoha kandi ukabirinda kugaga cyangwa se ukarinda inyama n'ibindi byose kugira ngo utari kubora wategereza ute ko njyewe ryohera abangaba wakwibaza uti noneho ariko njyewe mu buryo bw'umwuka ese ni bande njya ndinda kubora ndinda kubora abantu bangu kristo ni umuhanga cyane ryohera abangaye ndinda kubora abangaye icya kabiri twabitse ngo umunyu utera inyota mu buryo bw'umwuka wakwibaza uti noneho njyewe ni bande ntera inyota yo kumera nk'uko meze mwabasore ni bangahe bifuza kumera nk'uko mbona meze ngo bari kukuvuga ni bangahe bifuza kumera nk'uko meze abakobwa cyangwa baravuga ngo tumva n'ubundi yemwe ntaho dutaniye hari n'abajya batubwira ngo barekanye gusengera hariya kubera ko ngo ni moderi yavuze ngo ni moderi ni ukuvuga ngo iki urabatera inyota ariko bazane ubaje kugira ngo utere kuyibara icyanyuma ngo umunyu utere uburyoshye haleluya aha ni ahantu hakomeye niho nsoreje umunyu utera uburyoshye ese bakirisito bene data muryohera bangahe uryohera bangahe muvandi dutekereze niba hari abo dukiza dutekereze niba hari abo tujya dufasha bazi badusanga dutekereze niba hari abifuza kumera nkatwe kuko kristo avuga ayo magambo abwira abigishwa be n'intumwa ze abagereranya n'umunyu ni uko yari azi ko agiye kubatuma ahantu hakomeye kandi mu gihe kirekire ese wamaze kwakira yesu niba waramaze kwakira yesu ese ujye utuma abangahe bakizwa kubera wowe
umuhamya akavuga ati ndifuza kumera nka kanaka. Ese ni bangahe igihe cyose bifuza kuba bari kumwe nawe kukuryoshya? Reka mbwira undi muntu uri hano wita ko tugiye mu rusengero utarakiresha, kuko hari karakteristike ugomba kugira no kuzuza kugira ngo ubashe kuba uwo Kristo yifuza. Ni uko ugomba kugira akamaro nk'ako umuntu umara. Naho niba utaragera aho ngaho uroshywa no gusa. Amena. Ndashoje. Reka nkubaze ni akahe kamaro umaze wa kandi ntitura abakirisitu twamaze kubakira Yesu Kristo w'Umwami n'Umukiza wacu twese, hari utarambagiwe kugira ngo yigirishwe? Amena. Mwese mwamaze kubakira Yesu, twese twamaze kubakira. Niba ari uko biri dusubire inyuma turisuzume turebere wowe turi umunyu w'isi, dushingiye ku cyo kamara k'umunyu, dushingiye ku mbaraga z'umunyu, dushingiye ku cyo umunyu umaze, dushingiye no ku cyo na misiyo Kristo yaduhaye kuri iyi si. Turebe niba turi umunyu w'isi. Niba uko utari umunyu w'isi wuje ibyangombwa ngo kuko umunyu nukayuka ngo ntabwo uzawugize gutya, ntabwo uzawugimaze, uzajya umuhanzi. Aya ni ijambo ritoroshye kandi niba warakabutse birashoboka yuko Kristo yagusubiza mu buryo bushya. Niba hari wakabutse hagati yacu bahagurutse bavuga ngo yewe warakabutse n'ubundi, ariko icyiza ni uko abantu bavuga ko wakabutse aho kugira ngo Kristo avuge gutya ngo warakabutse. Niba hari wakabutse uhari yigirije gusenga Imana. Ikibazo cya gatatu, karakteristike z'umunyu twazibona. Ese mu Kristo urazujuje? Aho nta wambeshye. Niba utambeshye reka amasaha y'umwigirisho. Kuko niba twumvise neza tugomba kuryohera isi, tugomba kwifuzwa n'abo ku isi, kandi tugomba kugirira akamaro isi turiho. Amena. Tugomba kuryohera isi, tugomba kwifuzwa n'abari ku isi, kandi tugomba kugira akamaro isi. Turabyujuje. Reka nsabe mushobora mukuru yigerejeho adusengere kugira ngo dukomeze muri uwo mucyo. Umva Yesu anyemeza Simba mira ubuntu butangaje watugiriye kuri uyu munsi uza ukaganira natwe. Ijambo ryawe hari uko ryadusanze, kandi nyuma yo gutekereza kuri iryo jambo hari imyanzuro itandukanye dufashe mu buzima, urwayi n'ibindi byose bitubushije amahoro, nabyo kubwira ijambo biriboneke nk'umuti wabyo maze buri wese ataha anezerewe. Turasabira umugisha umukozi wawe wo wakoresheje kugira ngo iri jambo ritugereho, muhe umugisha kandi ikigega cye cyuzuzwe kugira ngo ajye ahora afite ibikwiriye yahuguze ubwoko wamenye, mu izina rya Yesu ngo tubisabye. Amen. Ndagira ngo dukomere Imana amashyi.